kana ivuye mwari urupfu kubabibonye nta waruzi ko ndiho kuko ari namatangazo ari yatanzwe ku mbuga bazi ko napfuye ariko Imana ndindiramo turabisigana njya mu rugo ambwira ngo ningumaho ngo ningende ngeze mu rugo Imana imbwira bya bindi bwarakenjya mu kazi ngeze muri Nyungwe niho nakore impanuka kandi Imana impamvu bitera kwibabara ni imbabazi Imana urifitiye umuntu Mana urifitiye umunyabyaha imbabazi kora yumva yamugirira neza kora yumva yamukiza mukaga twari twica ahantu tuganira ikiganiro kivuga kuvuga ubutumwa rw'igihe gitambutse abantu bavugaga yuko ngo byari iby'iterabwoba abantu Imana ndayishimira yankuye mu rupfu n'uyu mwanya biri mu bintu ntajya ntinya kuvuga ariko Imana ndindiramo n'isaha yose namazemo barabarwana no gusatura imodoka ngo bankuremo Imana inkuramo ndaho ngaho ndibaza ngo ibyanjye birarangiye kuvuga numva nzajya nyivugira aho mvuye hose kandi ndagira mbabwiye ngo Imana twizera twizeye ni Imana ivuga mwijoro ribanziriza nakoze mu impanuka nari ndi kumwe na Celestine na ba Samuel Imana irambwira ngo inkuriyeho urupfu sezeranya kandi gasohoza gihe gitambutse twari twara kakaye twishwe n'inzara ariko Imana iraturengera abaruse mese n'abaremerewe muze mu musange arabarura Yesu yatsinze isoko yamwe ryo kuturengera umugisha ugiye kurivuga ugirirwe neza nawe muhagarika heza bishimira kandi ijambo ryawe rigira imbaraga istuma cyo amen haleluya Yesu nashimwe atwumve ko izi mikrofone ndumva zigenda zigira muzagara ariko katwe tugerageza nitwa Kabanetienne n'amazina yanjye ndi umukristo wo mu itorero rya Musave ndi umudiyakoni aba n'umuririmbyi muri ikoresha Roma Imana ni duhana umugisha rero tunezerewe Imana muri umugoroba itwemereye kugira ngo tuboneke muri iki giterane twebwe twese tungana gutya kugira ngo twumve icyo umwuka abwira matorero haleluya Yesu nashimwe amen Yesu nashimwe abahagaze haleluya abicaye haleluya Imana nishimwe kandi ndahamya yuko uhagaze n'uwicaye twese turagabana umugisha sibyo turagabana umugisha ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana rero nifuza yuko tugana mu minota mike baduhaye turasanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya Gitabo cy'umuhanuzi Yesaya bice 63 turasoma duhere ku murongo wa 9 turageza kwa 13 ariko cyane ndaza kuvuga ku murongo wa 11 manuka ho gato Gitabo cy'umuhanuzi Yesaya bice 63 murongo wa 9 tugeze ku murongo wa 13 dusome izina rya Yesu yababaranywe nabo mu mibabaro yabo yose na marayika uhora imbere ye yajyaga bakiza urukundo rwe n'imbabazi ze nibyo byamuteye kubacungura yarabateruraga akabaheka iminsi yose ya kera ariko baragoma bababaza umwuka we wera bituma ahinduka umwanzi wabo ndetse
ubwe arwana nabo maze yibuka ibya kera yibuka Mose n'abantu be ati wabazamuranye n'abungere b'intamaze akabakura mu nyanja agiye wabashyizemo umwuka we wera ari he ninde watumye ukuboko kwe kw'icyubahiro kugenda iruhande rw'iburyo rwa Mose agatandukanya amazi imbere yabo akesha izina rihoraho akabanyuza imuhengeri nk'amafarashi anyura mu butayu ntibasitare n'amagambo y'Imana nifuje ko tuganiraho umwanya mutoya kandi ndahamya yuko twese ari butugire umumaro munyemereho mbasaba ikintu kitagoye cyoroshye buri wese nakigiramo uruhare Imana yamuha umugisha haleluya ndabasaba ituze kuko turi mu nzu y'Imana nubwo turi hanze ahangaha ariko turi mu nzu y'Imana ari umwana ari umuntu mukuru yihangana ceceke kugira ngo twumve icyo Imana ivugana natwe muri iri jambo ndashimira Imana rero inyemereye ko tubana muri uyu mwanya kandi ndayishimira Imana ni nziza amen Imana ni nziza ndayishimira imirimo n'ibitangaza yakoze mu ruhande rwanjye ndayishimira ko yampaye agakiza muririmbyi wa gatanu yaravuze ngo mu magana menshi y'abanyabyaha yantoranijemo ndashimira Imana ko nanjye ndi mu bo Imana yatoranije Imana nihabwe icyubahiro mwanditsi yaravuze ngo twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro muraba nari ndimo rero izina ry'Uteka Imana nirihabwe icyubahiro mu bintu binezeza ariko ku ruhande rwanjye mu bintu binezeza nezezwa no kuba Imana yaramenye nezezwa no kuba Imana yarankuye mu byaha ejo nawe na mushiki wanjye umwe wo ku murindi twasenganye igihe kirekire iyo duhuye rero nta bindi tuganira iminsi itambutse twari mu bukwe ariko umunezero waransabye nongera kumva numva nkunze Imana mu buryo budasanzwe ubwo rero iyo Imana ndayishimira haleluya nayivuyemo ari urupfu kubabibonye ntawari uzi ko ndiho kuko hari n'amatangazo yari yatanzwe ku mbuga bazi ko napfuye ariko Imana ndindiramo nk'isaha yose namazemo baro barwana no gusatura imodoka ngo bankuremo Imana inkuramo ngaho ndibaza ngo ibyanjye birarangiye abana banjye baziga bate bizagenda gute Imana mbabwira niyo uryamye Imana iragutunga ndyamye iwanjye Imana indemera akazi nkora ndi ku gitanda ndemera akazi navuga ngo yanshakiye uruzi rwo kuntunga urantunga amaguru amaze guhagarara mbasha gusubira kwivora rwa ruzi rurumba ndayishimira rero yuko n'icyo gihe Imana yabikoze amen haleluya Imana ndayishimira yankuye mu rupfu n'uyu mwanya biri mu bintu ntajya ntinya kuvuga numva nzajya nyivugira aho mvuye hose kandi ndagira mbabwiye ngo Imana twizeye n'Imana ivuga mu ijoro ribanziriza nakoze mu impanuka nari ndi kumwe na Celestine nari ndi kumwe na Ngirosanga nari ndi kumwe n'abandi bantu tubana b'ibumbogo n'abandi b'imusave na Samweli Imana irambwira ngo inkuriyeho urupfu imbwiye ko inkuriyeho urupfu ndumva nk'ibintu bi ari kwa kabiri nijoro kwa gatatu nijoro ndumva ko bigize ndagenda ngiye ku kazi nakije imodoka ngo njye mu kazi
ndagenda ngeze ku yenzi kuko nangi icyangugu modoka mpagaze ngiye kujya muri alimentation kugura mu mugati nazimye modoka nzimisha modoka ngakuzima nzimiriza muri vitesse nyuma nkumvirishyira mu feri ya moteri yikuramo yishyiramo yikuramo mpamagara umukanisha araza arabikora arambwira ngo ngende nakije irongera arongera ariko arambwira ngo arabirangiza navuga ntoya ndatashye nzagendesha turabisigana njya mu rugo ambwira ngo ningumaho ngo ningende ngeze mu rugo Imana imbwira bya bindi bwarakenjya mu kazi ngeze muri nyungwe niho nakore impanuka ariko Imana irigaragaza ndayishimira rero iyo Imana itanga ubuzima usomye ijambo ry'Imana ryiza cyane ritubwira uburyo Imana yababaranaga natwe bivuze kuri Mose n'Abisirayeli uburyo Imana yababaranye nabo mu butayu bageze mu nyanja hose Imana yabaga iri kumwe nabo mu mibabaro y'Abisirayeli Imana yabanaga nabo bibiliya yarayitwereka mu gitabo cyo kubara cyo kuva uburyo Imana yumvise umuntu w'Abisirayeli bayimuhira kubwira imibabaro bari bafite kubwira ibibazo bari bafite ariko igihe cyose bajyaga gusenga banihira Imana Imana yarabumvaga. Haleluya. Imana yagiraga gute? Yarabumvaga. Kubera ko ari Imana ifite amatwi, ari Imana ishobora byose mu mibabaro yabo, yabaga iri kumwe nabo, bo bakajya bibwira ngo Imana ntiri kumwe nabo yarabataye, kandi yagendaga iruhande rwabo, ibyababagaho byose Imana yabaga igize gute? Yabaga ibise. Yabaga ibise. Muri icyo cyangwa agendana nabo na marayika wabo akabayuwa marayika w'Imana akabagenda imbere marayika w'Imana akabagenda imbere bageze mu nyanja barayambuka kubera ko Uwiteka Imana yari ari kumwe nabo ngo bageze ku nyanja imbere yabo bahabonaga inyanja inyuma bakabona ingabo za Farawo impande n'impande yari imisozi mwari kucyajya bibaza uko bizagenda Imana irambura ukuboko kwayo ibambutse inyanja. Haleluya, haleluya. Ikintu cyaje kubabaza Imana, ndavuga nshagagura kubera iminota mike, ikintu cyaje kubabaza Imana ni ukubona ari Imana yagiriye neza bayibagirwa bagatangira kuyivovotera ngo hageze igihe b'abasore n'abakobwa babonye ya mirimo y'Imana babakaba n'ababyeyi babonye imirimo y'Imana bibagirwa imbaraga z'Imana zabakuye muri Egiputa bibagirwa imbaraga z'Imana zabahaye manu mu butayu bakarya bagashira inzara bibagirwa Imana yafukuriye yabakuriye amazi mu gitare bakanywa bagashira inyota. Ibyo ngibyo bibabaza iki? Bibabaza Imana. Ndizera ko muri itanu sibyo dushingiye ku byo Imana yakoze ntiturakaze Imana ntukababaze Imana. Haleluya. Abumva batagomba kubabaza Imana. Haleluya. Imana ni ishimwe. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza mwababyeyi. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza mwa bagabo. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza mu ruhande rwa buri umwe wese. Ndivuga hakaba nuri imbere yanyu ufite ibihamya by'ibyo yamukoreye, ariko ndahamya yuko namwe mufite isindwa ry'imirimo y'Imana. Amen. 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 Buri wese afite isindwa. Kandi hari umusore wavuze batamuhaye ijambo aravuga ngo ngo ntabwo azi se ntabwo azi nyina ntabwo yarashatse kuvuga byinshi ariko ryari isindwa ry'imirimo gize gute mukoreye nawe urarifite sibyo nawe urarifite mu bintu bijya birakaza Imana ubundi mu bintu bitari Imana gukora ni ukwinezeza ibinezeza Imana ni ukuyuba bakora ibyo gukiranuka mu bintu bibabaza Imana ni umuntu amenya Imana usubira mu byaha
nibyo n'umuntu imana ibona yigaragura hehe mu byaha uwo muntu ababaza imana kandi imana impamvu bitera kwibabara ni imbabazi imana urifitiye umuntu imana urifitiye umunyabyaha imbabazi kora yumva yamugirira neza kora yumva yamukiza mukanya twari twica ahantu tuganira ikiganiro kivuga kuvuga ubutumwa rw'igihe gitambutse abantu bavugaga yuko ngo byari iby'iterabwoba abantu ngo bazashya bazarimbuka ariko ndajya mbabwira ngo impamvu y'ibyo avuga ubutumwa nubwo abantu babivugaga baterwa ubwoba n'umuriro utegereje abanyabyaha bakumva bararikira abantu guhunga ibyaha guhunga umuriro uzatwika abanyabyaha bakabanga abantu ntibave mu byaha basange se bagende se batazajya mu muriro none akaba akora ivuga ubutumwa ry'iterabwoba ariko bitewe n'uko umuntu yabaga ari mu mwuka yarebaga ibihe bitegereje inkozi z'ibibi bane tugire neza cyane nagira ngo rero muri aka kanya tugiye gusenga imana tutuze umusaraba imana yagukoreye byinshi sibyo imana yagukoreye byinshi muri iri teraniro ufasha kanya wibutsa aho imana yagukuye imana yarakugaburiye nkanjye imana yarakwambitse nkanjye imana yagukuye irodebari kwa makiri mu muryango utaruzwi usuzuguritse igukurayo kuzana mu nzu y'imana imana yaguhaye kugira agaciro kandi mu muryango warimo nta gaciro wagomba kugira imana yakugiriye neza bari baratanze aho ibitambo ariko imana igukura iyo ngiyo ikumenyesha izina ryayo nagira ngo nkubwire ngo ibyo bintu byari bikurura bitume wumva ugomba kuba umutoni imbere y'imana haleluya haleluya igihango wagiranye n'imana ni ukwikiranukira ibindi byose imana izabyikorera nagira ngo mbahamirize ngo imana yacu irasezeranya kandi igasohoza ni imana itajya ibeshya ni imana ikora ibyo yagambire ku muntu wayo kandi nagira ngo nkubwire ngo ibyiza ifite mu biganza byayo ni ibyawe ni ibyawe unyemerewe muri aka kanya uri muri iri teraniro turirimbye ku ndirimbo ya Zakayo Zakayo nawe araza ayigiraho ibimenyetso runaka kugira ngo bidufashe mu ndirimbo nyine ariko ndagira ngo nkubwire ngo Zakayo yumvaga Yesu gutyo gusa wa kubera ko yari umutunzi ngo afite ibintu byinshi akumva ari ibintu bigize ariko igihe kimwe nawe ngo agira amatsiko yo kujya kureba Yesu haba cyo umugabo mbona numva aca ku musozi abantu bose bagashika uyu mugabo numva abantu bose bumva bakagenda ibintu bigacika nanjye reka njya kumira kandi uwo munsi ngo wari umunsi imana yamugendereyemo ngo ahageze yibwiraga yuko ari umuntu ngo asangane uruvunge runini rw'abantu benshi ariko ngo aravuga ngo uko biri kose sinibugende ntabonye Yesu cyama nawe muri iri teraniro umunsi ukagenda ubonye Yesu umunsi ukagenda ubonye Yesu Yesu tuvuga ni se w'impfubyi ni umugabo w'abapfakazi arengera abatagira shinge na rugero birashoboka ko uri muri iri teraniro warabaswe n'ibyaha nk'uko natwe byari byaratubase warabaswe n'ubusambanyi warabaswe n'ubusinzi warabaswe no kujya mu bapfumu warabaswe n'ibintu runaka ndagira ngo nkubwire ngo ibyo ntabwo bijya bikiza ariko ukiza ni Yesu imana nihabwe icyubahiro hari abagira imiti bagendana hari abirasaze bumva bafite inkingo bikingirishije kubera ko bagiye mu bapfumu ibyo ntabwo bijya birinda harinda umwami Yesu icyo akugambiriye haragisohoza kandi ijambo akuvuzeho arihagararaho nimba avuze ngo ndagukiza satani yagambiriye kukwica ariko ndagukiza aragukiza muri iri teraniro se ntawe ushaka kugirirwa neza n'umwami Yesu ndagira ngo dusenge imana birashoboka umaze igihe kinini uterana birashoboka yewe hari n'abatijwe mu mazi menshi hari n'abatijwe mu gahanga ariko ntabwo byigeze bibabuza gukora ibyaha kubera ko batigeze babona Yesu ndagira ngo nkubwire ngo muri iri teraniro niwemerera umwami Yesu ukavuga ngo uyu munsi ndakwihaye uramubona bundi bushyashya
Niyo mpamvu nifuza yuko twite ku minsi maze mu itorero, twite ku minsi mavutse maze uterana, twite yuko watishwe kera, ahubwo rebe uyu munsi mirimo yanjye iranyemerera kuba nisezeranya kandi gasohoza. Je gitambutse twari twara kakaye twishwe n'inzara ariko Imana yaturengera. Ibijya bintera isoni kubivuga mu iteraniro nk'iringiri. Kandi kindi kiya kinezeza ni ukubivuga ndi kumwe n'abantu b'Imusave baza ayo mateka, ndi kumwe n'abantu bo kugishure baza ayo mateka. Ubwo rero umubyeyi yanyibukije ibyo duciyemo mu gihe gitambutse, anyibutsa ukuntu twari abagabo bagera muri batatu n'abagore bagera muri batanu, ariko kugira ngo twiyakire turangije amasengesho tugure indagara za miro z'ijana na dodo n'amavuta yandi nyine batangaga ku kantuze namwe kugakora woyi twishakire ubugari bw'ikiro cyaguraga 70 nimba atari 60 byaratunaniraga. Ubu rero ndashimira Imana yuko nziragira n'umukungu ararya, siride n'umukungu ararya, merana n'umukungu ararya, kabano n'umukungu ararya, Josiane n'umukungu ararya, kandi ibyo byose Imana bituge turi imbere yayo tuyisengera dusezeranye irabikora. Sibyo bamwe maritu barabizi mana turebye twari twarakakari icyo gihe. Nibuka rimwe twatekereje uzi kujya gushaka dodo mu zuba kajya gushaka imitohera yazo uvuye amasengesho usenga Imana. Tuvuye guse turaturwana no kwiyakira Imana yatubwira ngo ni ukuri ndirahiye ntabwo muzongera kwicwa n'inzara mwabaye imbere yanjye, nohereje abatera nkunga ntimuzongera kwicwa n'inzara. Imana niyo yongeye kubabwa nta nubwo ndibujye mu buryo yambukije Mose n'Abisirayeli bakura muri Egiputa, ahubwo ngiye kubabwira Imana yakoreye abo ngabo ibitangaza twe turi hano namwe ndabavuga. Haleluya, amen. Ndashimira Imana kuko nuko muri aha ngaha hari mwabo n'Imana yategetse tutayibabwiye, irabwira ngo nibagende bakira abakozi bayo barateka baza kutwakira turarya. Mana ni Imana isezeranye igasohoza, ni Imana kuri ibyawe urabizi. Ushobora kuba wicaye muri iteraniro utazi ko Imana ibyawe ibizi, abandi ntibabimenye, ariko Imana yo mu ijuru twiringira, Imana yo mu ijuru yaremye ijuru n'isi ikagandisha inyanja, Imana yakuremye ikakurerera mu nda ya nyoko amezi 9 ukavuka ukabugeza iyo myaka, Imana irakuzi. Amen. Iyi rero niyo nifuje kuvuga, niyo nifuje kuvuga. Imana rero ndayishimira ntabwo yigeze idutererana. Amen. Amen. Rimwe Imana yankoreye akantu keza narakakaye, ubushomeri bwarangije turi dusenga, tujya gusenga turi kumwe n'abo bantu nyine n'abandi bamwe tugiye gusenga, turasenga turataha, umwe Imana imubwiye ngo imubwire ibyo igiye kunkorera, ituma undi ahita amubwira ngo bwira akabana ibi niba, aravuga ati nkurikije ubuzima akabana arimo ntabyo navuga, urumva ko bwari bubi ntabyo navuga, ariko ndagira ngo mukurure iyo Mana. Sibyo, ndagira ngo mbakundishe Imana muyumve, kandi nabasabye ituze muri iteraniro kugira tubashe kumva icyo Mwuka avugana natwe muri iteraniro. Imana yakabyara abahungu n'abakobwa ivugira muri ngo iramubwira ngo mubwire ko Imana imbwiye ngo iramutabaye, iramutabaye kandi si ibya kera, yabimbwiye ngo wiyahura, ariko abimbwiye mu gitondo bwa cye Imana indengera, Imana impakazi. Sere buri hari ryarira hari muri 2000 hari muri 2010 kuva 2010 Imana yampaye akazi iza kunkorera igitangaza cyanyeretse uko Imana igirinda ijambo ryayo, nkora impanuka muri 2021 mu kwezi kwa mbere tariki 14 abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ngo kandi uko niko bagize gute niko bari
niko bari kumwemera byonyine igwesha ubutware bwo kwitwa iki umwana w'Imana ndagira ngo tusenga n'Imana rero muri aka kanya birashoboka kuri muri iriteraniro utarakizwa ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe biraryoha ni byiza atanga umunezero atanga amahoro ariko bibiri kavango nta mahoro y'umunyabyaha niko Imana igize gute niko Imana ivuga ariko umaze kumwakira amahoro bari warabuzugira gute urayabona uri muri ritano ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza zamuri kiganza tutavuza amagambo menshi hanyuma dusenga Imana Mana wa umugisha muzamuri ibiganza dusenga n'Imana n'ukuri Mana ni nziza Imana iradukunda Mana yagushaka Mana yagushaka Mana yagushaka kugira ngo ikuruhure Mana yagushaka kugira ngo ikuruhure wirukiye mu bantu wirukiye mu bavandimwe wirukiye mu bushuti wirukiye mu bakomeye ngo bakuruhure ariko ntabwo babasha kukuruhura ndagira ngo mbwiye ngo nta wundi muntu uretse umwami Yesu nimba uhari haguruka ku maguru yawe abiri yombi ibiteye isoni natwe twaje twumva tubifitiye isoni tutabyumva neza ariko umwami adufatisha urukundo rwe none umunsi tuba turamamaze neza ye uri muri iri teraniro haguruka tse haguruka haguruka ku maguru yawe abiri nta soni zo kwitwa umwana w'Imana nta soni zo kwakira umwami Yesu tubigutera isoni kandi wumva biguteye isoni urabutarahamya urabutaragira guhamya muri wowe gukomeze wicare ariko niwumva ufite inzara n'inyota byo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe uhaguruke ku maguru yawe uvuge ati ndaje ndakwiyegura kugira ngo mbe uwawe Kristo tere ntambwe uze hano hanyuma dufatanye gusenga Imana.